Yasinda gusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Papa Rose TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwahageze ni mudukubita izo subscribe noneho ubundi mwibuke munakande no kunzogera kugira ngo turusheho kujyana gatanu kuri gatanu numa iyo umaze gukanda kunzogera ubonye uburenganzira bwo kuzajya ukurikirana neza neza amakuru yacu ya buri munsi ndetse ukayabonera ku gihe nkuko buri gihe tuyabagezaho saa kumi n'imwe za mu gitondo tukagenda mpaka saa yine z'ijoro tuba turi kubacakaza tuyabaha buri kanya rero nawe nizere ko uri tayari wamaze kuhagera duhite twihuta cyane tujye muri aya makuru reka twihute tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru mu kirere cya Serbia kigaragayemo amadroni menshi arimo yidegembya ibingibi bivanayo perezida wa Serbia mbega yariye karungu aravuga ati jyewe ntanze order ntanabajije ngo izo drone ni izande muhite muzirasa nta no kubaza ngo niki niki kugeza ubu ngubu abasirikare ba Serbia baryamiye amajanja ndetse n'umutekano wabo ntabwo umeze neza urasa naho wahungabanyemo gatoya nyuma y'uko babonye ama drone akaba 37 mu kirere cya Serbia kugeza ubu ngubu ubutasi bwa Serbia buvuga yuko izi drone zari zoherejwe na Kosovo ariko kandi bikaba bitaremezwa neza reka nze mu kanya ninjire muri aya makuru nze nyakuramburire fresh noneho uwo wicyo usabwa gusa no kuba warakanze subscribe ubundi ukadutega amatwi tukabasha kujyana gatanu kuri gatanu reka tujye muri Asia ndabizi hano mu Buhinde hari abanyarwanda benshi badukurikirana gatanu kuri gatanu bahora baraho bari tayari kugira ngo tujyane namwe tubahaye ikaze nimuze tubane muri aya makuru atari ivumbi ubundi turusheho kujyana nk'uko twabyiyemeje turabizi hari abanyarwanda bari aho mu Buhinde hari abari muri Umani hari abari muri Katale hari abari muri Arabia Emirates no muri ibindi bihugu biri aho ngaho muri Asia abanyarwanda barahatembereye kandi barahari nizere ko mwese mudukurikirana gatanu kuri gatanu uwitwa Ali uraho ngaho muri Umani ndabizi wowe rwose udukurikirana buri munsi tuguhaye ikaze brother mwino twibanire muri aya makuru atari ivumbi noneho ubundi tubashumikane yes kwa dusubire muri Serbia tubanze turebe ukuntu bimeze mu minsi yashize mu kwezi hagati nko mu kwezi kwa karindwi cyangwa ukwa munane umutekano wa Serbia ndetse na Kosovo wari umeze nabi niba mubyibuka neza ndibaza aya makuru nagiye nyabasubiriraho Kosovo na Serbia bahanganye bimwe birenze ukwemera ubwo twagendaga tubona bashyamirana ndetse buri gihugu kibwira kigenzi cyacyo ko kigomba kugitera cyane cyane byaterwaga n'abimukira bari mu majyaruguru y'iki gihugu cya Kosovo ndetse Kosovo igwaho yategekaga ababimukira bo muri Serbia kugerageza guhindura imodoka zifite plaque za Serbia bakazihindura bakazambika iza Kosovo ariko kandi abaturage ba Serbia nabo bafunga umutwe nk'abanyayikrene nabo ntabwo babikozwa bavugaga yuko badashobora ntabwo babikozwa bakavuga yuko bazakomeza kugirana imodoka zifite ibirango bya Serbia kandi bari mu gihugu cya Kosovo ikindi cya kabiri nanone mu bijyanye n'indimi cyangwa se mu byo bakora bo bakahora bashaka guhora bagendera ku mategeko ya Serbia kandi bari mu gihugu cya Kosovo ibingibi rero byarakaje cyane perezida wa Kosovo ndetse n'ubundi buyobozi bwose bwa Kosovo bavuga ngo kubera iki aba baturage babacisha mu amaso ikindi cya kabiri kuki badashaka kugendera ku mategeko ya Kosovo bagakomeza baririmba Serbia kandi bari muri Kosovo urebye ubundi ikibazo cya Serbia na Kosovo nahangaha gituruka kuri bano baturage bari mu burasirazuba bwa Kosovo kandi bari ku mupaka hafi na Serbia rero kugeza ubu ngubu nicyo kintu urebye kibahangayikishije
yatangaje kugeza ubwo ubu ngubu Serbia yifashe ikabona drone mu kirere cyabo higahita itanga order nta n'ibintu byo kubaza ati drone zose mubona mu kirere zaba ari izande zaba ari za Amerika zaba ari za OTAN muzituritse nta bintu byinshi byo gukomeza dukomeza kubindike dukomeza gutegereza ngo mbara ngo ni zabande tuzikora hanye abwo turi bukomeze gukora nkete kuri drone ziza mu kirere cyacu batigeze babitubwira ubwo ni ukuvuga ngo ni imirwano babashatse mwebwe muzituritse hano yabwiraga abasirikare be bakuru ba generali bashinzwe umutekano mu ngabo ndetse n'abashinzwe kugenzura ikirere cya Serbia ntabwo byige ntabwo bisanzwe yuko indege cyangwa drone ishobora gupfa kuza yiyinjiza mu kirere cya mugenzi wawe nkuko yishakiye ubwo bageragezaga kubabwira yuko izi drone atanze woda ko zigomba kuraswa haraswemo drone eshatu gusa muri 30 na izindi zaje guhita zisubirayo ariko kandi mu makuru y'ibinyamakuru byagarukagaho bavugaga yuko izi drone zishobora kuba zaje zikinjira mu kirere cya Serbia yenda zitari zabashije kumenya ko zagiye mu cya Serbia kuko byagaragaraga ko izi drone ari za Kosovo nibwo rero Perezida wa Serbia yavugaga ko we atazigera yihanganira na gato niyo yaba indege niyo yaba drone kwinjira mu kirere cye bazahite bayirasa aravuga ati kuri ubu ibihugu byose byo mu Burayi biryamiye amajanja urabona nta kugira ngo ube wakwikanga ikintu kikuziye mu kirere ngo nta muntu n'umwe wigeze abikubwira nawe ugacece ku kanuma waba uri mu mazi abira uko byaba bimeze kose mu gihe waketse cyangwa ukabona uhari ukabona ikintu kije mu kirere cyawe ntabwo ugomba gutekereza rimwe kabiri ugomba guhita utwisa rero natwe nicyo kintu twagombaga gukora guhita tuzishwanyaguza byihuse cyane ibingibi nubwo Perezida wa Serbia yabivugaga wa Kosovo yavuyeyo aravuga ati niba bishoboka byanze bikunze Serbia igomba kumenya yuko Serbia igomba kumenya yuko igomba kumvikana na Kosovo mu gihe bazahora bahanganye ntibatekereze yuko Serbia izaryama ngo isinzire tekereza ukuntu wa Kosovo yahise abwira wa Serbia noneho aramubwira ati izo drone zaje mu kirere cyacu mu kirere cyawe nta kibazo zari zitwaye usibye ko izi drone n'akazi zari zijemo muri icyo gihugu cya Serbia zari zimaze kugakora niyo mpamvu zagombaga guhita zimwe zigaruka kabone niyo zimwe ebyiri cyangwa eshatu wazirashe ariko kandi zo izingizi icyo zashakaga gukora zari zimaze kukirangiza ndetse Perezida wa Serbia yavuyeyo aravuga ati ndasaba ingabo gukomeza umutekano wanyu wazo ndetse mugerageze mukaze n'umutekano ku mupaka wa Kosovo n'igihugu cyacu kuko ikigaragara ubwo batangiye kutwohereza amadrone ni ukuvuga ko bari kuduha ikimenyetso cyangwa se sinyari itwereka ko n'ubundi ro kudutera bashobora kuza kudutera rero namwe mugerageze muhugure muhebe maso abari ku mipaka kugira ngo mubashe kwivuna umwanzi kuko isaha n'isaha niba yohereje drone zikaza muhano niba yohereje drone zikabasha kwinjira mu kirere cyacu ni ukuvuga ngo igisigaye ni ukurwana namwe rero mube maso mubashe muhangane na bano bagabo kuko ikigaragara barimo baratwiyenzaho kandi barashaka kudusoromoza kugira ngo twinjire mu ntambara nabo ntabwo twumva ukuntu umuntu ashobora kwibwiriza akaba yashobora kuzamura drone mu kirere cy'igihugu cya mugenzi we atigeze abasha kubibabwira izi drone nk'uko tubibona zari mu bwoko bwa kamikazi ntabwo tuzi neza niba ari Iran yazigurishije Kosovo ariko zari mu bwoko bwa kamikazi ntabwo zigeze zirasa ikintu icyo ari cyo cyose zakoze ibyo zagombaga gukora zirangije zisubira inyuma ariko kandi eshatu ziza kuraswa nyuma yaho Perezida yari amaze kuvuga ati ikintu cyose mubona mu kirere cyacu mukirase kuko nta wabisabiye uburenganzira ngayo nguko ni Serbia ndetse na Kosovo bahora bareba na yingwe nabo rwose barimo barashaka kutwereka agafilme kadasobanuye twe turahari nk'abafana uwiteka guhezagire wowe twabanye muri aya makuru.